tugiye kureba rero, tugiye gusoma mu byakozwe n'intumwa, igice cyaho ni icya 10 ku murongo aho wa 34. Hari amagambo meza ahanditse, ariko ndashaka kukubwira ko Imana si umuntu. Imana nireba nk'uko abantu bareba, Imana nivuga nk'uko abantu bavuga. Imana no ngo ntigendera ku marangamutima y'abantu. Imana ishobora byose iguha umugisha kandi kwiyereke. Paulo yabivuze neza abwira Abefeso, aravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese mwiza w'icyubahiro, iguha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, wihishurirwe kumenya Imana. Imana yo mu ijuru rero ikwihishurire mu izina rya Yesu. Unyemerere dusome iki gice nari nkubwiye. Hari amagambo meza, ni inkuru y'umugabo bitaga Petero, aho yasuraga umugabo bitaga Korneliyo. Korneliyo yari umunyamahanga mu byo kwizera, yari umunyamahanga, yari atandukanyijwe n'Abisiraheli. Hanyuma rero Korneliyo nuvuga ngo Imana imugirira ubuntu, Imana iramutoranya, ishaka kumwihishurira nk'uko twavuze mu Befeso, aho Paulo yingingaga Imana kugira ngo Imana yiyereke Abefeso. Imana hano rero nayo yiyeretse Korneliyo. Petero yagezeyo aratangara, umva ukuntu haravuze ngo Petero aterura amagambo ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni. Aravuga ngo menye, nsobanukiwe ko Imana yo mu ijuru itarobanura ku butoni. Imana muvandimwe ntirobanura ku butoni, ntireba nk'uko abantu bareba, ntivuga nk'uko abantu bavuga. Imana ishobora byose ntirobanura ku butoni. Abana b'abantu bashobora kukujugunya, Imana ikagutoragura. Abantu barakwanga, Imana ikagukunda. Abantu barakuroga, Imana ikakurogora. Abantu bakwifuriza ibibi, Imana ikaguha ibyiza. Byashoboka ko waburira amahirwe ku bantu ariko ukayabonera ku Mana. Byashoboka ko waburira amahirwe ku mwonse rimwe ariko ukayabona ku Mana. Byashoboka ko waburira amahirwe mu biganza by'umuvandimwe ariko Imana ishobora byose amahirwe waburiye ku muntu ikayaguha. Petero rero asobanukiwe iki kintu, aravuga ngo menye nashidikanya ko Imana yo mu ijuru itarobanura ku butoni. Ntirobanura umuntu igendeye ku mashuri, ntirobanura umuntu igendeye ku buranga, ntirobanura umuntu igendeye ku kintu icyo ari cyo cyose. Aravuga ngo nsobanukiwe ko Imana yo mu ijuru itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose umuntu yubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Avuze ijambo rikomeye rero, usomye kuri 5 aravuga ngo ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka, Imana yo mu ijuru iramwemera. Umuntu wubaha Imana mu byo akora, akubaha Imana mu byo avuga, akubaha Imana uko agenda, akubaha Imana mu buzima bwa buri munsi, ndetse na bya bindi akorera mu rwihisho aho abantu batamubona, Imana iramwemera. Umuntu wubaha Imana akayubahisha umutima n'umubiri, umuntu wubaha Imana akayubaha mu bikorwa bye bya buri munsi, Imana iramwemera. Iyo usomye mu Gutegeka kwa 2:28 ku murongo wa mbere, hari amagambo avuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitonda amategeko yayo gutegeka yose uyu munsi, Imana izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Nuramuka ugize umwete wo kumvira Imana, ukagira umwete wo kwiyegurira Imana, ugaharanira mu mutima wawe kutiyandurisha ibintu biri hano hanze, kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami, ugaharanira mu mutima wawe gukiranukira Imana, Imana izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Paulo rero cyangwa se Petero hano asobanukiwe iki kintu, avuga ngo nsobanukiwe noneho ko Imana itagendana n'abayuda gusa, Imana itagendana n'abatambyi gusa, Imana itagendana n'abapasitoro gusa, Imana itagendana n'abaririmbyi gusa, Imana itagendana n'abana b'abatambyi cyangwa abahanuzi gusa. Menye ko mu mahanga yose umuntu wese wubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Hanyuma ijambo riravuze rero kuri 36 ravuze ngo ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isiraheli ivugishije Yesu, ari we mwami wa bose, ari we mwami w'imiryango yose yo mu isi. Iryo jambo murarizi ryamamaye i Yudaya hose. Nuvuga ngo iryo jambo mwararyumvishe, mwararisobanukiwe, mwararyigishijwe,
uhereye i Yudaya hose iryo jambo mwararyumvishe, ukageza i Galilaya ukamanuka ukagera i Yerusalemu, iryo jambo murarizi, ndetse muzi Yohana yaje abatirisha abantu, yigisha abantu ibyo kuva mu byaha. Ariko nyuma yaho ijambo Yohana yavuze, Yohana uyu nguyu ni umwe ijambo ry'Imana rivuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga zo mu mutima. Umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima, akurira mu butayu kugeza igihe Imana yamwerekeye Abisiraheli. Nubwo ngo iri jambo rero ririmo rivugwa, ni Yohana yaje ahamenya ko inyuma ye hari umurusha ubushobozi, yavugaga Yesu Kristo w'i Nazareti. Iryo jambo Yesu w'i Nazareti, uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga, akagenda agirira abantu ineza, agakiza abo Satani yatwazaga igitugu, kuko Imana yari iri kumwe nawe. Icyo nshaka kukubwira ni iki: Yesu Kristo mu kuza mu isi yaje Imana imushyizeho icyo bita imbaraga z'umwuka wera, yamwujuje umwuka imushyiraho imbaraga zo kugenda agirira abantu neza. Yahumuraga impumyi, yazuraga abapfuye, yazuye Lazaro, yazuye umwana wa Yayiro, yazuye umwana w'umukecuru w'i Nayini. Yesu yahumuye impumyi, yahumuye Baritimayo, yagiye akora ibitangaza n'ibimenyetso bigaragaza ko ari Imana mu bantu. Yakoze imirimo ikomeye, yahagurukije umuntu ku kidendezi cy'i Betesida wari umaze imyaka 38, ndetse yarabuze uwamugirira neza, yaryamye imyaka 38. Icyo nshaka kukubwira ni iki: si ikibazo cy'igihe waba umaranye ikigeragezo. Yesu yamanukiye mu buzima bwawe, bitashobokaga birashoboka, bya bindi wabonaga ko bitakunda birakunda, kubera ko Yesu Kristo afite ububasha n'ubushobozi bwo kugushyira mu mahoro. Ijambo riravuze ngo natwe turi abagabo bo guhamya ibyo yakoreye mu gihugu cy'Abayuda byose. Uwo ngo ni Petero bivuga. Turi abagabo bo guhamya imirimo ya Yesu, turi abagabo bo guhamya imirimo yakoreye mu gihugu cy'i Yudaya, turi abagabo bo guhamya imirimo yakoreye i Yerusalemu, turi abagabo bo guhamya imirimo yakoreye abantu, turi abagabo bo guhamya ko Yesu Kristo yazuye abantu, turi abagabo bo guhamya ko Yesu Kristo yahumuye impumyi, turi abagabo bo guhamya ko Yesu yagiye agirira abantu neza. Ariko ikibabaje ni iki: nuko bamwituye kumubamba ku giti. Yesu bamwituye kumubamba ku giti, arangira avuga ngo Imana niyabyemeye rero yamuzuye mu bapfuye, yaramuzuye nyuma y'iminsi 3. Yesu yarazutse. Noneho nyuma yo kuzuka ntibyakozwe mu ibanga, ahubwo Imana yamweretse abagabo yatoranyije bitari byabo. Imana ishobora byose ikimara kumuzura, Yesu yiyeretse abagabo yatoranije ibyo bitari byaba. Aravuga ngo kandi natwe turi muri abo ngabo. Ndetse nuvuga ngo ba bagabo basangiraga nawe ubwo mbere y'uko yicwa, akimara kuzuka rero yarabiyeretse. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rero ritubwira mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 1 ku murongo wa 1 ngo akimara kuzuka yiyeretse abigishwa iminsi 40, abana nabo arabigisha, abategekesha umwuka wera kutava i Yerusalemu. Iyo ukomeje gusoma icyo gice, niho usanga hari ijambo rivuga ngo icyo kora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Ni amagambo Yesu Kristo yabwiraga abigishwa. Muvandimwe, Imana